uzi ko hari abasirikare singira amazina urabazi babapiriye bashobora kurwana kuri ya region yacu babafunge bere kugira icyo bere kuvuga none nibamara kwigizaho umuntu wa security bamaze gukuraho abasirikare bacu rwambarane cyangwa rwambikane sinzi ko bavuga mfite rwambikane iyo uvuga abasirikare biwacu nje nkunda kuvuga n'abasirikare b'abahutu b'abagenero bakomeye kuko kuva n'intambara yatera muri kariya karere bagiye babigizayo bakabajana gukora mu yandi marejo kuko umuhutu wo muri kariya karere niwe menace ari abahunde ari ubundi bwoko butuye hariya ntabwo buteye ubwoba u Rwanda cyangwa Ubuganda abahutu bagomba kubimenya rero ntago mbabwira ngo barwane bagire uwo barwanya bamubuzize icyo bari cyo ariko bagomba kumenya ko umwanzi ari hariya nibo bari cible kuko les attaques zose intambara zagiye zitera nibo zagiye ziza ziteye abandi babigwamo ariko abantu bari principale nibo ubu rero none igisigaye giteye bari kugenda barega umwe bakabarega tantu yakoze ibi donc bakagenda babigizayo buhoro buhoro niyo mpamvu iki kiganiro ari cyo kufungura amaso bene wacu bari muri kaya karere mw'abakongomani mwe kandi ndabwira n'abahunde n'abandi bari kureba nibarangiza abahutu namwe bazabajaho ntabwo ikibazo cyahariya ari kireba umuhutu nuko gusa umuhutu ari we menace buno niwe menace ishobora guhagarika ibikorwa by'u Rwanda cyangwa Ubugande muri kariya karere nyeshamba ba FDLR ukureba ko bamaze kugira 27 ans imyaka 27 ni nyinshi iyo myaka rero bageze kuki no kuvyola gusa no gupia no kwiba ndaco bagezeho ne babenda gusubira mu Rwanda iyo ni question ya opinion international naho ubundi abana bacu bagize uruhari ngo bari kubakurikirana ngo bari gufatanya nabo mu ndwaro zabo babyiye ko bagomba kubavamo iyi message yandiye munda inshuro igihumbi uyu ngo ni umulidere w'abahutu mwabahutu mwe bo muri Masisi bo muri Rucuro mufungura amaso hari akandi akayisira tashizeho kavuga ngo abahutu bagomba kumenya kwitandukanya n'abahutu bo mu Rwanda umwenemi w'umuhutu ntabwo azi gutandukanya umuhutu wo mu Rwanda n'uwo mu Burundi n'uwo muri Kongo azi ko umuhutu ari umuhutu ubu wo muri Kongo ubu wo mu Rwanda kandi ibyo ntabwo ari ibyo ndi kwihimbira igihe intambara yateye muri Kongo muri 96 twarabibonye les groupes armés étrangers notamment les FDLR si aujourd'hui un Mohutu congolais ne comprend pas encore qu'il faut se désolidariser du Mohutu rwandais qui a déjà fait 27 ans au Congo sans apporter un plus en train de violer, de piller, en train de voler et maintenant infliger même des frais avant d'accéder au champ, exiger des vivres avant d'accéder au champ et que la population ne peut pas aujourd'hui résister pour montrer que nous ne voulons pas vous accompagner dans les activités qui vous rendent fort et qui vous poussent à rester ici. Et donc, je demande à tous les peuples qui me suivent de pouvoir comprendre plutôt que aujourd'hui nous devons résister à toutes les taxes, nous devons résister à toutes les demandes. Bien, ubutumwa bwongera nakuyemo ubutumwa bubiri iriya ni plan ya communication y'u Rwanda ngi nicyo nabonye ubwo muri abutumwa nabonye bari plan y'u Rwanda nyirizina kugira ngo bongere bazure FDLR kugira ngo u Rwanda rubone pretext yo gusubira muri Congo niho ugeze kuba mu kiganiro cy'ushize cyangwa mu biganiro bya mbere twakoze ubuti u Rwanda buriteka FDLR yabaye pretext ngiyo barayizura malgré ko yabaye kimwe ya mbere za operation militaire haba kimwe ya kabiri haba umoja wetu ngo bagiye kutsemba FDLR ari gende bavuye bari ko baba sende bamaze FDLR yaturutse
ubu rero ubwo butumwa nabwo irangiye Kigali buri iratangiye gukoresha abantu nka bariya kugira ngo babone uko basubira muri Kongo. Banyarwandakazi, bakongomanikazi, namwe nshuti mwese bisi n'ijuru turabashuhuje, twari dufite urukumbuzi rwinshi, turabashuhuje n'urugwiro rwinshi cyane, twari tubakumbuye, nizere ko namwe mwari mudukumbuye. Uyu munsi rero tuje kugaruka, bambwiye ko kuri isi n'ijuru ntawe uba umushyitsi kenshi, ugeraho nawe ukaba umusango ndetse nawe ukaba umukwe mukuru. Uyu munsi rero nge na Mama Sifa natwe twafashe ya mbere ngo tuze tuvuge Kongo yacu, igihugu cyacu, igihugu dukunda, ariko Kongo yababaye, Kongo yashavuye, Kongo yararize, amarira azagarukira hehe? Muze rero tuganire. Nge nindungutse Jean Claude, ndi kumwe na nge Nikitumaini Nzabara, ariko nzwi ku mazina ya Mama Sifa. Ndamukije abakunzi b'isi n'ijuru TV, nkaba ndamukije abakongomani kazi n'abakongomani, nkaba nsuje abanyarwanda n'abanyarwandakazi, nkasuhuza kandi n'abaturage bose bo mu biyaga bigari. Mukomere, twagarutse kugira tuganire ku kibazo kiri kubera mu karere k'iwacu, cyane cyane muri Kongo, ariko bitaretse ko n'abandi bo mu bindi bihugu bituzengurutse nabo bibugarije. Murakoze kandi ni karibu cyane. Mama Sifa, rero uyu munsi turaganira ku ngingo 3. Iya mbere turavuga, uzi ko mu minsi yashize havuzwe ibintu byinshi, ngo kudeta, ngo Tshisekedi bari bamuhiritse bamutembagaje, ubutegetsi bwe bari butembagaje. Iyo kudeta turayivugaho. Ese iyo kudeta byagenze bite? Nibyo? Ese hari icyo biziho? Ingingo ya 2 turi buvugeho rero ni ingabo za Uganda. Ingabo za Uganda zifite amateka muri cya gihugu cyacu. Ingabo za Uganda ntawe wibagiwe Gisangani, kuntu imirwano ya Gisangani mu burasirazuba bw'amajyaruguru ya Kongo habaye isibaniro, abantu barapfuye. Ingabo za Uganda rero zigarutse muri Kongo. Ese zizanye iki? Ese twazigira icyizere? Icyo ni igice cya 2 turi buganire. Noneho rero igice cya 3, Mama Sifa, turatekereza ni iki cyagarura amahoro muri kariya gace k'iwacu, kugira ngo abantu bongere babane nka kera uko twabanaga. Iyi ndirimbo itubwiye byinshi. Indirimbo ivuze iti twese turi bamwe. Ni igihunde nari narakibagiwe, turi bauma. Icyo ni igihunde abakibagiwe. Ubwo turi bamwe, tuko wamoja. Ndevons nous lever, tugomba guhabwa nk'umugabo umwe, tugatahiriza umugozi umwe. Ibyo ni byo tugiye kuvugaho. Reka tubanze rero twumve, turasaba studio kudushyiriraho ijambo rya Kasongo Mwema Yamba avuga ibyiriya kudeta. Former la population concernant les récents événements ayant conduit à l'interpellation du conseiller spécial du chef de l'État en matière de sécurité. Il s'agit d'une affaire relevant de la sûreté de l'État. Une matière de ce genre est de la compétence exclusive de l'Agence nationale des renseignements ANR. Il n'est pas dans les habitudes de ce service de communiquer sur ses activités. Toutefois, dans l'état actuel des choses, on peut affirmer que les enquêteurs disposent d'indices sérieux attestant d'agissements contre la sécurité nationale. Les enquêtes se poursuivent et les investigations s'effectuent à différents niveaux. S'il s'avère nécessaire de communiquer davantage, le gouvernement de la République s'en chargera. En attendant, la présidence de la République invite la population à la vigilance et à éviter de donner du crédit aux spéculations mensongères diffusées par des personnes mal intentionnées dans les médias et sur les réseaux sociaux. Les indices. Turabyumvise ahavuga ati yemeza ngo Kasongo Mwema Yamba ni umuvugizi wa presidence, mu by'ukuri ni umuvugizi wa Perezida Tshisekedi, yemeza ko hari hagiye kuba kudeta. Mama Sifa, hari icyo biziho?
nanjye nabibonye ku marezo sosiyo babivuga, numva ko hari n'abantu benshi bagiye bafatwa, ariko personelema nta muntu naganiriye nawe w'Kinshasa wavuze ko hari kudeta yari igiye kuba. Uretse ko mu bintu bya politike nayo ntabwo ari ko twashira ku ruhande, kuko akarere kahari iwacu mbese ni ahantu buri wese ashaka, ibihugu bituranye birahashaka. Ubwo rero icyabafasha surtout le Rwanda, u Rwanda ubwo icyabafasha kugira ngo babone uko binjira muri kariya karere, tout est possible, byose birashoboka. Donc ntabwo navuga ngo ntayihari, kuko hariya mu karere k'iwacu ibintu byose birashoboka. Ikibazo rero ni uko abavictime benshi babigwamo mu bintu nk'ibi. Niba iyo kudeta iri komandite n'u Rwanda par exemple, abantu bo mu karere k'iwacu abahutu bo muri kariya karere bagenda babigwamo iyo bafite ijambo bashobora kuvuga. Ndumva ari byo mfite kuvuga ko iyo atanta. Murakoze. Ese wari uzi ko ahubwo mbere y'uko iyo kudeta ivugwa abasirikare benshi abahutu bari barafunzwe, baratangiye gufungwa? Ibyo wari ubizi? Habaye abasirikare benshi bafunzwe, ariko ntabwo mvuga amazina kuko bagifunzwe, wenda byabakurura ingorane bikagira ingorane. Babanje gutoragura abasirikare benshi b'abahutu, ndetse nongeye nibagiwe foto kuri page yo twatanye ikiganiro, ni umusirikare w'iwacu witwa Banganyigabo Josue, yapfiriye ku rugamba muri circonstance nazo mu bintu bidahwitse, ariko yapfiriye ku rugamba. Mbere yawe Banganyigabo hari n'abandi bafunzwe benshi, nyuma bamaze gufungwa bavuga ibyo kudeta biraje. Ariko iyo kudeta mu by'ukuri biri kuvugwa, ngewe amakuru nakuye Kinshasa y'abantu bambwira, barambwira bati iriya kudeta ahubwo évidemment ni kuyafata sur les pincettes, ariko n'abantu nizeye mvugana nabo kandi bari muri cercle du pouvoir, barambwira bati iyi kudeta ni amayobera, ati ahubwo wasanga ahubwo ari abantu barwaniraga imyanya. Iyo ni ka ya mbere. Baravuga ati hari abantu barwaniraga imyanya, uriya François Beya. Uriya François Beya ni umuntu wakoze ibintu bya sécurité kuva kuri Mobutu, yakoranye na Mobutu, akorana na Kabila père, akorana na Kabila fils, noneho Kabila fils ngo niwe wamurekomanze Tshisekedi. Bon, Tshisekedi dushobora no kwibutsa burya amateka ngo aryo hasubiwemo, twakwibutsa ukuntu Tshisekedi yafashe ubutegetsi. Tshisekedi tubyibutse abatabyibuka, burya amateka aryo hasubiwemo. Nge nkunda amateka, gusubira mu mateka ni byiza, kuko Tshisekedi ukuntu yafashe ubutegetsi nabyo umuntu abyibazaho byinshi. Tshisekedi yaje muribuka ko yaje mu Suisse akumvikana na ba Fayulu wari guverineri muri Katanga Katumbi, akumvikana na Vital Kamerhe, bakumvikana ko barareka Fayulu agatorwa, nako uzatorwa bazamujya inyuma. Baragiye, Fayulu aratorwa. Fayulu amaze gutorwa, Tshisekedi yagomba kujya inyuma, ariko Tshisekedi na Kamerhe bajya kwa Kabila, biherana na Kabila bati turaguha ubutegetsi, nubwo abantu batabivuga ariko byaravuzwe cyane. Nuko Tshisekedi hari amasezerano basinyanye twarayabonye. Ibyo birazwi. Ibyo rero birazwi ko donc yagiyeho yabuhawe na Kabila. Umva ko afite ni navuga ndetse ntabwo nabyita umuje abarugo c'est très réducteur, bamusuzuguye cyane, ariko buryo umuntu waguhaye ubutegetsi ubu mugomba ikintu. Ubwo rero niyo mpamvu abantu benshi bihuse bavuga ko Kabila ashaka gukora kudeta, ariko iyo kote nge sinyemera. Iyo kote ntabwo nayemeye. Byashoboka ariko sinabyemeye. Nubwo Kabila nawe yashaka kuyikora, ariko iyo kote sinyemera. Uti kubera iki? Uriya Beya n'uwitwa Jacques nibagiwe izina rye, kandi Jacques ndarifite, uwo bakoranaga bagizanye ibibazo bya diyama. Hari ibibazo bya diyama bagiranye, noneho
uriya François Beya ngo ababuza kuyifata none ababuje kuyifata ahubwo ngo bashaka kumwirukana kumukuraho ngo bamukorera kompro ngo bamukureho ariko rero hagati aho n'aba ofisiye biwacu bashaka kuko bashaka urabona ko hari abantu bashaka gufata iriya regio ntago turanabigaruka ko tumara nuza kugera kuri Uganda iriya regio ntago byavuye mu mitwe yabo yo kuzayifata ntago byigeze bava mu mitwe mwibuke y'abarwana babwiye mu biganiro twagize bya mbere tuvuga kuri wiceceka hari barwa nigeze kubereka bakuye mitaba ivuga ukuntu bazafatira regio ibyo bintu rero ntago byavuye mu mitwe biracyabarimo abantu rero batabyumva n'akazi kabo iyo kudeta bavuga iyo kudeta no kuvanga en fait c'était d'une pierre deux coups bakureho Beya niko nge mbibona kuko yari seraye yarashigikiye Tshisekedi kudeta en filigrane ishobora kubihari kandi ishobora kuzanaba ariko bamaze kwigezayo Beya nabo basirikare biwacu uzi ko ari abasirikare singira amazina urabazi babapiriye bashobora kurwana kuri ya regio yacu babafunge mbere kugira icyo bere kuvuga none nibamara kwigizaho umuntu wa security bamaze gukuraho abasirikare bacu rwambarane cyangwa rwambikane sinzi ko bavuga mfite rwambikane iyo uvuga abasirikare biwacu nje mukunda kuvuga n'abasirikare b'abahutu b'abagenero bakomeye kuko kuva n'intambara yatera muri kariya karere bagiye babigizayo bakabajana gukora mu yandi marejo kuko umuhutu wo muri kariya karere niwe menace ari abahunde ari abundi bwoko butuye hariya ntabwo buteye ubwoba u Rwanda cyangwa Uganda abahutu bagomba kubimenya rero ntago mbabwira ngo barwane bagire uwo barwanya bamubuzize icyo bari cyo ariko bagomba kumenya ko umwanzi ari hariya nibo bari cible kuko les attaques zose intambara zagiye zitera nibo zagiye ziza ziteye abandi babigwamo ariko abantu bari principale nibo ubu rero none igisigaye giteye bari kugenda barega umwe bakabarega tantu yakoze ibi donc bakagenda babigizayo buhoro buhoro niyo mpamvu iki kiganiro ari cyo kufungura amaso bene wacu bari muri kaya karere mwabakongomani mwe kandi ndabwira n'abahunde n'abandi bari kureba nibarangiza abahutu namwe bazabajaho ntabwo ikibazo cyahariya ari kireba umuhutu nuko gusa umuhutu ari we menace buno niwe menace ishobora guhagarika ibikorwa by'u Rwanda cyangwa Ubugande muri kariya karere nk'abandi guhamagara abantu mufungura amaso murebe cyane ibyo uvuze nibyo kuko hari abantu bagiye bazira ibintu umuntu akaza akakubwira nk'abo abasirikare bafunzwe ngo bazize iki umuntu yaragiye aramubaza kandi uwo musirikare ari umututsi aragenda amubwira ibintu amwamuzaniye inkuru nshya arangije aragenda ati niwe wayimbwiye kugira ngo bamufunge n'ubu uwo musirikare mu munyururu nabo ntabwo baracyabazwa ntawe uzahari baracyabazwa ngaho byumve umuhutu ikibazo dufite haraho ni ikirero twese tuvuga ururimi rumwe twese ndavuga abo bita rwandophone ariko mu rwandophone hari abakunda igihugu yaba abatutsi abahutu nge simbakuramo nziko hari abahututsi bashaka independence bashaka ubwigenge bwa Kongo butavogewe abatutsi babo barahari bakunda Kongo bashobora kwimenera amaraso nziko hari abahutu bakunda Kongo bashobora kwimenera amaraso ariko hari abandi barusaburira mu nduru ari wagurisha bene wabo ibyo tubyumvikanaho barahari benshi turabazi kandi nabo ndi kubabwira murarye muri menge kuko bazi ngo bagenda bari kurya amaraso ya bene wabo arabahutu bo mu Rwanda cyangwa bo muri Kongo hari bamwe b'abahutu bo muri Kongo bagiye bagurisha bene abahutu bo mu Rwanda nabyo turabizi kandi turabazi barahari ubwo nabo bararye bari menge kuko iyo usinya amasezerano na shitani hanyuma arageraho yamara kugukoresha ibyo agukoresha nawe akakurya ubwo rero ntibibwire ngo baratsinze amagorofa mwagiye mwubaka mu maraso ya bene wanyu mu maraso y'abayinosa
mugira ngo muri gukira ejo bizaza babisambure kuko iyo hatari amahoro nta kintu buri sire nacyo ntibagire abo bene wacu b'abahutu bagiye bagurisha bene wabo bakafata ubutegetsi bakagira amafaranga ntamara bakibwira ngo byararangiye intambara ntirarangira ahubwo buno niho intambara igiye gutangira kuko nk'uko twabibonye u Rwanda narwongeye gukora declaration kandi ntabwo ariyo ya mbere bahora bazikora ariko bigaragare ko bashaka kugaruka iwacu kandi baragarutse rega nuko abantu batabivuga mbere intambara zarabaga hariya bikaba mediatize ariko ushobora kwibaza kuki batari kubivuga ziriya ntambara zabaye hariya muri Jomba zishe zuriya banganyigabo yaguyemo eske mwigeze mwumva babikubimediatiza baje kubivuga iminsi ingahe ishize ni ukuvuga ko intambara irahari ariko ntibari kubivuga ubwo rero niyo mpamvu nkunda kubwira abantu muhaguruke mumenye umwanzi aho ari umwanzi desha yamaze kubageramo ahubwo nuko ibintu biri kugenda bucece kandi bikambabaza cyane abantu biwacu turi trop naive ntago twumva ibintu kimwe aho gutahiriza ku mugozi umwe bano bari hano ugasanga imbaraga zose ziri eparpi aho si amafaranga menshi baba baminjiramo hari za ruswa nabyo birashoboka muri Kongo se hari ikidashoboka ngarutse kuri iriya kudeta rero nibutse ko hari amatora muri 2023 ubwo rero muri politike z'iwacu iwacu nta n'abanyapolitike dufite bakomeye mu mitwe donc ubwo mw'iki gihe bari gushaka kwipozisiona buri wese ari gushaka kumenya uruhande ahagarariye ubwo rero kuri Tshisekedi agomba kwelimina abo yashobora bose bashobora kumuhagarara mu nzira donc kandi muri politike ibintu byose birashoboka hari za teatre nta Afrika twese turayizi za teatre abanyapolitike bakina zo guhimba umwanzi iyo ari kubona umurusha imbaraga akaguhimbira ibintu ngo washatse kumwica cyangwa kumukuraho donc 2023 hari election donc buno mukubwiye muri kulise abantu bari kugenda bashakisha hirya no hino bari gushaka ba membre bazaba mu maparti yabo gucyo na gucyo ubwo rero niba biri kubera muri le province même à Kinshasa ntabwo abikura mu nzira donc niyo maje bari gukina ubwo uzamenya gukina ikarita neza ufite amaturufu ni uzaramporta ubwo rero tout est possible muri kariya karere k'iwacu tout est possible muri kariya karere k'iwacu amasifa arabivuze nshaka kugaruka rero kuri bene wacu b'abatutsi ntabwo twavuga burya ntiwavuga abahutu usize abatutsi nkahamagarira abatutsi b'abanyejomba vuga burya abanyejomba nabo ni kavukire burya nuko abanyejomba nabo ni kavukire burya harya mu jomba no mu bigogwe ni hamwe ko abanyejomba urebye mu bindi kote niko navuze ubushize nk'abagogwe nabo ariko ni kavukire bo muri Kongo abanyejomba ni kavukire bo muri Kongo abo nabo njya kubabwira Kongo yanyu ni igihugu mukunda ndabizi kuki mudahagarara ngo mukirwanire mutagiye gukorabora n'umwana ushaka kugica mu bice mubona ko muzakura inyungu gicika mu bice hari abavuga ko sinzi niba ari byo niba atari byo kandi abavuga ko ndikizemo entre pensette ngo nkunda ko bavuga simbizi sinabihagazeho ngo Kagame yaramubwiye atari ko tugire vuba tu proclamer République ya Kivu ngo nkunda baravuga atari ko je connais les grands Zaïre ati niba niko bavuga simbizi ati nge je vais être président nshaka ko nkaba président waza le grand Congo ati uko les grands Zaïre je connais les grands Zaïre ibyo niko bavuga on fait dire ça en Kunda je sais pas si c'est vrai si niba ari byo niba atari byo ariko ngo yarabivuze ndetse bakavuga ko ari nabyo bya précipité sa chute niko bavuga simbizi urumva ko quand même niba ari byo niba byaba ari byo chapeau bas
kuko hari navuga nti hari abakongo hari n'abandi bagishaka bagifite uwo mutima wa Kongo, le Grand Congo ini n'amoko yose. Ariko ngewe ntago niba yarashaka gufata nkunda ntago murwanya ibyo yatangiye ni uzilite, ariko nkunda na muzi yaratuye muri Nord Kivu, ariko yatangiye intambara yitwa ko ari kurwanirira abanyamulenge, ntabwo ari kurwanirira koze y'abatutsi. Orole banyamulenge sont au Sud Kivu, niba ari kurwanirira abanyamulenge bari muri Sud Kivu, pourquoi il est venu s'installer dans le Masisi? Nabyo ugomba kubyibazaho. Si tu veux défendre la population qui est menacée à Bukavu, muri Bukavu yatangiriye Bukavu, oui yakomereza iyo ikoze yari kumvikana, ariko ushizeho analyze ukaba okay wari kurwanira le banyamulenge. Nkunda ndamuzi yari umurokore bano bari form, yararirimbaga yarabwirizaga, ni umuntu wahariya muri Bwito, ntabwo ari umunyamulenge. Ubwo rero niba utangije intambara ukavuga ngo uri kudefanda abanyamulenge bo muri Sud Kivu, hamara ukaza gushira la base yawe muri Masisi, kandi bamwe no mu basirikare bakubitaga abantu, ntabwo mvuga ngo niwo wabakubisa, ariko bakubitaga abantu. Daire Mombo Pere nawe baramukubisa à l'époque, ndibuka kandi bamuzisa ubusa. Ubwo rero urumva ntabwo harimo mu batutsi vraiment barimo beza, nguko no mu bahutu barimo beza, ntabwo ko buba abamarayika 100%. Gusa iyo mvuga mba nikubwira les amis du Congo, abantu bakunda Congo nk'abahutu cyangwa abatutsi, abitwaza ubututsi bwabo kugira ngo bamenase abahutu, bagomba icyo kitegerezo kugikuramo. Kandi n'abitwa abahutu bakamenasa abatutsi kubera ubuhutu bwabo, ibyo bitekerezo bagomba kubyikuramo. Icyo nabwira population ni ukwitandukanya n'uwari we wese waza kubazanamwe amacakubiri, ariko tutabuze no tugire n'ubwenge osi kugira ngo tumenye umwanzi. Ni naho ndaza kugaruka nyuma kuri message ya perezida w'abahutu yavuze ari kuyohereza abaturage bo mu cyaro. Turaza kuyisubiraho, reka twakire mugenzi wacu, ariko twakire umushitsi Kimashira, turakwakiye. Uriye kugi twakwakiye Kimashira, uratwumva? Kimashira twakwakiye. Ntabwo menya bitari kugenda naboneka aradusinyara, uboneka uratanga sinye. Ibyo byankunda nyine nashaka gusurinya mettre l'accent, gusurinya ko kantu ko hari nk'umututsi uvuga ati je défends le Grand Congo, nafashe ngo Kivu gende nyi dépese pour les intérêts de qui que ce soit. Aho nashaka gusurinya aho nkunda nanjye simuzi, nkunda sinigeze mubona. Ibyo nashaka kubona nako kandi ndashaka gusurinya ngenda muzi. Ikindi nashaka kuvuga rero nuko abahutu b'abanyarucuru twabivuzeho ubushize, ariko reka tubigaruke burya ngo aryo hasubiwemo, kubyo tuvuga ibintu byatubabaje byadushegeshe, ingomba kubisubiramo. Abahutu b'abanyarucuru n'abahutu b'abanyamasisi bapfiki, cyangwa se abanyamasisi n'abanyarucuru bapfiki. Ese ibyo turabigarukaho nyuma tujya gusoza ikiganiro ku gice cya 3 tuvuga ku indimi zacu. Kongo ni igihugu kivuga indimi nyinshi, yewe ugiye no muri Kivu honyine hari indimi nyinshi, no muri Nord Kivu wacu hari indimi nyinshi. Ugira indirimbo yose irazivuga zose, nyatakizemo ikindandi hari harimo Ikinyarwanda, Igihutu, n'Ikinyabwisha Seron, hari Ikirega, hari Igikusu, hari Ikindandi, Abanyanga, abo bose bafite indimi zabo. Nubwo umuzungu yaje akavuga ngo ni dialect, ni terme ntemera ngiwe. Burya abarengisa bango dialect ntabwo abona umuntu uvuga ururimi rwe arucamwe imigani, harimo za maxime, uvuga ngo ni dialect, ibaye dialect koma. Igihe azashakira namanya kwiga kwandika azabyandika uko byumva. Wese igihunde niba cyandika, Ikirega se niba cyandika, dialect bon. Izo ndimi zose rero twazifedera dute ko twabanye igihe kirekire tubana abantu basabirana bashyingirana, ibyo bintu byasagaruka bitema amasifu. Ntabwo byigeze bivaho, na n'ubu abantu baracyasabirana.
ni naho mpamvu mvuga ngo intambara rimwe na rimwe mvuga ngo intambara yo mu kariya karere ntabwo intambara iba hariya ari umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umundandi cyangwa iki. Hari gurupe z'abantu bicara hariya bakicara bagatekereza ati kugira ngo hariya tugende tuharye tuzahafata ute, bakagenda bakavuga ati okay tuzazana narrative yo kuvuga ngo abahutu bari kumenasa abahundi, kandi niko byabaye mu ntambara za 1993 niko byabaye. Abahunde n'abanyanga batera abahutu, nta bantu babivuze. Dayana n'icyambabaje cyane, kandi ndi no gushaka kumenyesha abahutu mudasoma hano hanze hari abantu bagenda bandika ibintu ari uguharabika abahutu. Nzibuka hari article mperutse gusoma yanditswe n'umuntu w'ikomoko yo mu Rwanda, sinavuga izina rye, ayandika ko avuga ko abantu babaye atake za Ntoto bari abahutu bo Habyarimana yimuriye muri Kongo, Mobutu abaha imirima baja kuba iyo hepfo za Ntoto, kisha abanyanga n'abahunde ntibishimira ko abo bahutu baja guturayo, niyo mpamvu bapfuye bicwa n'abahunde. Niba ariko dushe muri logique, niba bari batishimiye abahutu bari muri za Ntoto, kuki barangije abo muri Ntoto bakazamuka bakaza za Kibabi, bakaza hariya za Monastere, bakaza hariya za Gicanga, hose bakaharaza bari gushaka kwica umuhutu? Ibyo ni ibintu bitumvikana. Indi narrative nayumvishe ndi mu ishuri, turi mu ishuri mukuri imwe muri kaminuza, umwana umwe wo mu Rwanda aravuga ati abantu bapfuye muri 96 muri 1996 hariya muri Kongo ngo ni abantu ngo bafatanye, ngo malheureusement yakoresheje iyo terme, ngo malheureusement ngo abantu bapfuye muri kariya karere ngo babahutu ngo nuko bari bafatanye n'interahamwe. S'il te plaît, umuntu wese uzi ibyabaye hari iwacu iyo narrative, ariko iyo niyo narrative igenda ikavugwa hariya hanze. Donc bazaza babacucume, nibagera hanze bakreye indi narrative bari gushaka guharibika no gupfobya abacu bishwe. Donc niyo mpamvu mugira abantu biwacu mufungura amaso, ibintu bibabera ku ruhande, niba kubita mugenzi wawe cyangwa bakarega umuntu ibintu wenda bishobora kumvikana, mube maso, kuko uwari wese muri Kongo hari za corruption, hari iki ubwanzi, ntago babura icyo bakurega. Ubwo nibamara kumukuraho runaka, ejo nawe ni izabituru yawe. Ntago umwanzi w'umuhutu, umwanzi w'umukongomani afite strategy, ntabwo arabaswa batera intambara, baba bafite ubwenge, barakoze za tactique, barakoze za plan. Ubwo rero plan ya mbere kandi yo twamenye kuva na kera kandi byagiye bibaho, niyo kwerimina umuntu wese ushobora kubahagarika muri za gahunda zabo. Kandi mugomba kubimenya ko mwebwe bahutu waba w'irucuru waba w'imasisi ni mwe vize ya mbere. Ni naho mpamvu reba nibiba muri Kinshasa bya kudeta baza bakarahamo n'abantu bo muri Masisi, abagenerale bacu b'abahutu. Ubwo niba hari n'abatari babizi mugende mwiransenye neza mubimenye, kuko muri en danger. Nagira ngo nkwibutsa kandi nkunganire, nkwibutse n'akandi kantu uri kurya muhungu wa Kasuku wongezeho bishe. Bafasha abahutu barabafunga ngo nibo bamwishe. Hari abantu benshi bafungiye icyicaro ngo nibo bamwishe, na n'ubu ntibarafungwa kandi bavuga bati turarengana. Bo sibyo nakubwiye se, ni politike abantu bayikina uko bashaka, kandi barega uwo bashaka. Rega iyo ufite ubutegetsi ni uburozi, ariko ubutegetsi ufite ubutegetsi wakora icyo ushaka icyo ari cyo cyose, warega uwo ushaka, wakiza n'uwo ushaka. Ubwo rero uri kuba hari iwacu ni la loi du plus fort, ariko hakaba hari la population irivize turayizi. Sinzi niba twaje kuri parti ya kabiri. Reka tugiye kuri parti
ya kabiri no tuvuge ingabo za Uganda muri Congo. Ndasaba studio kugira ngo dushyireho ya speech ya Justine Mpoyo Kasavubu. Studio, voilà. Souvenons-nous, il y a 20 ans, alors que M. Paul Kagame était encore vice-président du Rwanda, Pasteur Bizimungu, président en exercice du Rwanda, à l'époque, avait déclaré qu'il faut une deuxième conférence de Berlin pour remettre en question les frontières entre le Congo et ses voisins, car le Rwanda doit prendre des territoires au Congo. Comme vous le savez, la conférence de Berlin en 1885 consistait à définir les territoires et les frontières de l'Afrique entre les grandes puissances. Il y a eu des manœuvres pendant cette conférence de Berlin, manœuvres qui profitèrent au souverain belge Léopold II. Le délégué américain qui assistait à cette conférence de 1885 en fit mention dans son rapport final adressé au Sénat américain. Le fait accompli fut entériné. À la lumière de ce que vit le peuple congolais, nous refusons que le Rwanda et l'Ouganda obtiennent du sommet Union européenne-Union africaine des 17 et 18 février 2022 un droit de modifier nos frontières comme ils en exprimèrent la volonté il y a 20 ans. Gusobanura muri make nyine agarutse ku mateka y'ukuntu abanyaburayi bigabanije Afurika, ariko agarutse avuze ku kintu gikomeye kuri isome yaberaga hano mu Bubiligi, avuga ati nyamara mutarebye neza Uganda n'u Rwanda baba baje kugabana kongera gusubira mu mipaka nkuko Pasiteri yabivuze. Hari yabivugiye yari Cyangugu yari ku Gisenyi, iyo discours yabivugiye Cyangugu cyangwa ku Gisenyi, avuga ko ngo mbere bazayisubiramo hari azamasisi hari mu Rwanda, ndetse we yashaka kujya kure ngo no mu Bufumbira hose, nuko byibanda kuri Kongo gusa, ariko icyo gihe ariko bashaka kugera kure. Ibyo Justine Mpoyo Kasavubu abigarutseho ati mube menge murarye muri menge kirasome y'Iburayi bagiye guha Museveni na Kagame Kongo. Ese ibyo bifite ishingiro? Bifite ishingiro amasifu bikeka iki? Nje ntabwo kuvuga ngo bifite ishingiro nkuko nkomeza kubivuga, muri politike byose birashoboka, ariko ikintu nzi cyo kimwe cyo tutakwirengagiza, umukongomani wari we wese, aba umuhundu, umundanda, umuhutu, umututsi w'umukongomani nyawe ukunze Kongo, ntabwo yari yakwibagirwa amabi abagande bakoreye mu karere k'iwacu. None kuha umuntu waje akagusenyera inzu akakwicira abana ngo tenuramuhamagaye ngo aze ngo abari we tenukugarurira amahoro, ese urumva ibyo bintu bishoboka? Okay, wamaze kunyica urampekura uzambya ibintu byanjye, none garuka uze kongera kunzanira amahoro. Basi uranzanira yahe mahoro kandi ari wowe wishe umutekano wanjye? Dongo ni nko kure simbizi vraiment, ni ibintu bicuramye bitumvikana. Ngewe mbere batangiye kuvuga ngo Uganda yaje gufasha muri Congo ngo dans le cadre de la justice réparatrice. Iyo umuntu yazambije abantu bagiye bakora amakosa bakazambya ibintu bakagaruka, baje kubaka amazu basenye, bubaka imihanda basenye, ibintu nk'ibyo. Ariko ibigaragara nta niyo justice réparatrice hari, nta bikorwa bigaragara ko Ubugande bwaje kubaka. Ubwo niyo mpamvu ndi kuvuga hariya nizaje politike, niyo mpamvu ndi kubwira abantu bafungura amaso, kuko ibiri kubera hariya ni urujijo, kuko kandi nanone u Rwanda n'Ubugande bujijisha abantu. Ni gute umwana na nyina barwana hamara le lendemain bagize imishikirano, imipaka irafunguye, igihugu kimwe cyamaze kwinjira,
bumvikanye inyuma y'imiryango imipaka yabo yafunguye none undi nawe ari kudeklara ngo ndaja muri Congo ngo ibibazo bye ngo akeneye kubikemurira hari ariko izo nterahamwe mwabagenzi nge ntabwo nzi uko ibyo mu Rwanda byabayeho ariko izo nterahamwe zidasaza nazo ni zimeze zite kuko urwitwazo ni interahamwe ariko kuva intambara yateye mfite imyaka 13 ubu ngeze muri 40 izo nterahamwe bavuga icyo gihe niba zari 50 ubu zigize imyaka ingahera si 60 izo nto zisaza ntago zisaza kuki buri ikibazo kibaye hariya cyose bashaka kwinjira muri Congo bavuga interahamwe u Rwanda rwaje rumara imyaka iwacu myinshi niba hari n'abatabizi n'ubu ruracyariyo ngo bagiye guhiga izo nterahamwe niba iki kandi u Rwanda ruzwi au niveau international ko bafite imbaraga baja kudefanda muri Darfur bakaja muri za Mozambique bakaja muri Centrafrica izo nterahamwe zo muri Congo muri Masisi zabananiye izo nterahamwe zimeze utera ubwo rero ariko nkabanzi ko ndi kubaza ibibazo kuko nzi ko kugira ngo habe intambara ugomba gushaka urwitwazo rero rurahari ruhoraho tanke interahamwe mutari mwataha mu Rwanda muzakomeza muduteza ibibazo ubwo izo nterahamwe nazo nk'abandi kuzihamagara uzi ko ari interahamwe yica abantu mutahe muje iwanyu u Rwanda aho nitwumvikanye aho nitwumvikanye reka nkubwire aho nitwumvikanye uzi ko hari n'abataha bakabasubizayo aho nitwumvikanye barongera bakarema basubira mu Rwanda bataha bakongera bakabafuruma bakabasubiza muri Congo ibyo rero ibyo nterahamwe pretext zagumaho aho ujyo shaka reka twakire Kingi Mashira niba ave kuri mute ariko Kingi Mashira reka turakwakiriye Kingi Mashira niba utwumva ba kuri mute bakuri mute yanze kwanga kubaho rwose mute yamunani technology kandi ese studio ntabwo bon wayikuyeho okay unmuted now ngaho turakwakiriye okay reka mbasuhuze mwese suhuze mushiki wanjye Sifa ndagusuhuze mu izina rya Yesu nawe ndagusuhuje Jean Claude Nyunguse reka first of all acknowledge the TV televiziyo yumva n'isi ndetse n'ijuru kubera ko ntabwo muri kunyumva turakumva ndimo navuga nti ni televiziyo yumva n'isi kumva n'ijuru ngewe mvuga igihutu mu mbabarire ndavuga mu gihutu mutega amatwi ni televiziyo yumva hano ku isi kumva no mu ijuru kubera ko umuntu washinze televiziyo is a man of God first of all ni ukuvuga ko ashinga televiziyo afite inspiration yo network connexion ilikuwa connexion connexion kwanga connexion ariko njye nabumva neza rwose Claude ndakumva komeza turakomeza aravuga nti umuntu washinze radio yari afite inspiration yo mu ijuru no mu isi ko ni the man of God is a network yanze ndagira ngo nongere mpe icyubahiro kandi mpa agaciro leta yo mu buhungiro
wapi network yanze bon ariko wowe dukurikire utwumve ntabwo tukumva neza akigenda bumva nta kibazo wowe dukurikire utwumve ntabwo tukumva neza wapi kabisa ashobora kwandika ariko contribution wandika contribution ukore contribution wandika ariko ntabwo tukumva neza reka buretse usubiye kuri mute noneho usubiye kuri mute kuko ntabwo tukumva neza icyo nashaka ingabo za Uganda rero ngewe icyo kubona ku ingabo za Uganda bakimara kuba ku ingabo za Uganda zigiye umuntu yarantelefonnye arambwira ari guseka cyane neze guseka niki ati president wanyu ati ko ngiye kuba nk'amabisi yo mu Rwanda yo kwa Habyarimana nabo nese bite anyuriramo ukuntu byagenze bajya gutera ngo mu Rwanda bashyizeho za bisi zihuza abagande bakajya mu Rwanda abanyarwanda bakajya muri Uganda n'abagande bakaza mu Rwanda ariko bisi yajyaga iza yuzuye mu Rwanda ijya mu Uganda ikagenda ari presque vide kandi abaje buzuye muri bisi ntibasubireyo ibyo ni umuntu wabimbwiye arongera ati nyamara ati perezida wanyu azaba nka Habyarimana ati kuko atuzi ko Museveni yatagira Habyarimana namo utatari gufata ubutegetsi muri Uganda nabo abinsubiramo byose ariko maze kumva ko zije nahise ntekereza ya miliyoni 325 urukiko rwa mpuzamahanga rwaciye Uganda ngo he Kongo ahubwo birantangaza kubona Uganda ahise yemera kuyatanga n'ubwo u Rwanda hari mu kirego bagikuyeho simbizi ariko Kongo yareze u Rwanda na Uganda ndetse n'u Burundi ubwo bitavugwa ariko Uganda yo yaremeye umwana mwiza yemera kuyariha ariko rero none barishe makeya kizanye muri Kongo niki hari abasirikare bose bari birukanye abasirikare b'u Rwanda ADF kubara abasirikare b'u Rwanda bariyo benshi bashinga hari imashini ziri gucukura amabuye bagende bagurishe donc ibyo bazishyura Kongo bazaba babikuye muri Kongo kandi ese zirangabo za Uganda bazazikura muri Kongo bate niba bafite umugambi wo kucamo Kongo aho zirangabo kuzizongera zisubire muri Uganda ibyo bintu abakongomani babyibajijeho nge niba hari ikintu kitashimishije abantu bose nabonye barapavuaza barishima ngo Uganda mbira ese bundi Uganda ijya kubarwanira Kongo igihugu kitagira ingabo kuki igihugu itakwirwanira abantu barishima ndi mu bantu batashimye ngewe ntabwo nigeze nishima nabyo ntibira bintu nk'umutego kandi jusqu'à preuve du contraire uzasanga ari umutego ariko icyambere nuko bari gukura amafaranga bazishyura Kongo bati mushaka ko tubishyura turakuri wanyu nibyo birimo Bwana Mashira ushobora gukuraho video bishobora kugushoboza ntuza capacity ya internet yawe ugashobora kuvuga hatariho video ugerageze turebe niba birashoboka uko nawe witanze kugenda utavuze nago ari byiza ariko nkuko twari turi kuvuga ikibazo cy'abagande ushobora kugerageza nta video kuramo video donc ikibazo cy'abagande wakizanye ntabwo nzi umugambi yari afite kandi abagande nabo bafite inyungu muri Kongo ni nayo mpamvu barwanye n'abanyarwanda ikisangane ubwo bafite ibyo bari kurwanira reka tugerageze turebe niba Bwana King ashobora kuvuga gerageza King Mashira mute noneho utangiye uvuge twumve ko biratambuka no without the video just remove the video and keep the microphone. Unmute. dukomeze twari guhagarara kugira dukomeze na ikindi impamvu rero nasange Justine Kasavubu buriya Kasavubu bari mu mateka Joseph Kasavubu bari mu mateka kuko Kasavubu
niwe perezida wa mbere wa Kongo. Kasavubu nubwo abantu nabwo batakunda kubivuga, ariko Kasavubu niwe wa mbere wahaye agaciro abaturage bo muri Kongo, uko abaminisitiri niwe wahaye agaciro abaminisitiri abo bitwa ba Jean Miruho, bana bose bari muri guverinoma ya Kasavubu. Abo bose harimo n'abahutu, harimo n'abatutsi, bose bumva ko ari abakongomani. Yewe no muri table ronde yo mu Bubiligi bari guharanira independence, harimo abantu bo muri karere k'iwacu. Ibyo ni iby'agaciro. Ababirengaho rero bakuvuga ngo bari abantu ngo bakumva ko ari abakongomani kurusha abandi, ibyo bishobora gutambuka. Ibyo ntibishobora gutambuka. Doko Kasavubu niyo mpamvu burya Kasavubu abantu bacu baramwubaha. Muri Kivu niho barakurikiye, abasaza bose bavugaga Kasavubu na Lumumba babaririmba. Ko n'abantu babahesheje agaciro nubwo batamaze igihe bahise mu butegetsi afata ubutegetsi, ariko Kasavubu yabahesheje ishema. Kingi ushobora kuvuga? Kubona yakuyeho mute ariko okay. Ubwo twakomeza bishoboke ko tekinike yanze. Nde ingoma ya Kasavubu nta byinshi nyiziho, ariko nakuze ku epoke ya Mobutu. Yego hari iyo discrimination twumvaga ya les rwandophones en general, ariko abantu bari mu mahoro. Abantu baroye, barahingaga, twakundaga kuva i Masisi. Nge nakundaga kwibera kwa nyogokuru iriya kuri monastere. Twaba tugiye i Goma, mukabyuka kare kare saa 9 y'ijoro, mukagenda mpaka Isake n'amaguru, nta muntu uhagarariye. Kandi abasirikare ba Mobutu bamburaga uwo ari we wese. Ntago wavuga ngo bari gusibla abahutu gusa cyangwa abatutsi, ariko bamburaga uwo ari we wese wo babonaga ashobora kubaha icyo kurya. Ntabwo ari ukuvuga ngo bari sibla. Bitandukanye n'ibiri kuba ubungubu. Yego abantu bamwe bararyama, ariko abandi bakabasible. Ubwicanyi buri kuba hariya mu karere k'iwacu buno, abantu bari sible, babazi aho runaka aryama, bakagenda bakamukubita. Nta guverinoma tugira, nta service de renseignement tugira. Ubwo iyo upfuye iwacu baravuga ngo ni suru. Ubwo biba bihwaniyemo en fait, kuko nta muntu ukurikirana. Ariko resama hari, kuko nkunze kubivuga, hari abantu bumva ko impfu amayiti y'abantu babo aruta abandi agaciro, ku buryo baza bakica abahutu ntihagire ubivuga, ariko hagira undi muntu w'ubundi bwo kupfa. Siritu abana wacu b'abatutsi ugasanga mbega bifataga nk'abazungu. Ariko niba twese turi abakongomani turwanira uburenganzira bw'igihugu cyacu, kandi tukaba twikonsidera ko turi brothers and sisters, twagombye kurwanira uburenganzira bwa buri wese uri muri kariya karere. Ariko nanone niyo mpamvu iyo kugira ngo urwanire uburenganzira bw'undi muntu ugomba kuba uri capable yo kurwanira uburenganzira bwawe ku giti cyawe. Niyo mpamvu nkomeza guhamagarira abantu b'iwacu, ari Abahunde, ari Abanyanga, bote nabayita musimame. Ntabwo urugamba ari urw'abahutu gusa bo muri kariya karere cyangwa abatutsi babyumva kimwe nkatwe, ariko ni urw'umuntu wese ukunda Kongo kandi ushaka kuzabamo mu mahoro. Ariko ni kugeza ryari abantu bazaca bubaka, basenyerwe, baborore, inka zabo ziribwe, abana babo bafatwe, abandi bere kwiga. Naho abazungu bo bari gutekereza ati mu myaka 200 iri imbere, ubu bafite za plani kuzagera muri za 2045 2060. Ariko umwana wo muri kariya karere ari u Rwanda, ari Kongo cyangwa Burundi, ninde mwana utekereza 60 en avance? Ntawe. Kuko ari abategetsi bacu
ari abantu bo mu karere ntago bapanga ejo hazaza ahubwo ni ukuba mu ntambara ndarimbura nde kugira nge kandi hari na filozofi niba ari filozofi abari kudevelopa muri kariya karere ko kutinyana bamwe bakavuga ati tuzategeka ku gitugu bakereka abana babati runaka ni umwanzi n'utamuelimina urapfuye donc il faut ko twicara hari ikintu cy'ubwoba bagiye bubakira ku buhutu bakumva ko umuhutu c'est un ennemi si tu ne le tues pas il va t'éliminer. Kandi nko nabayeho ntago nari numva umuntu w'umuhutu iwacu siritu muri Kongo ntago nzi byo mu Rwanda wagiye ngo agiye kwataka abantu ari kubica kubera ubwoko bwabo atuka ntabwo mbizi icyo nzi hubwo ngewe ni experience personnelle nari igihe twigaga siritu ni Kanyatsi abahutu bigaga muri math physique aba professeur bigishaga Kanyatsi b'abatutsi barabatsindishije abantu benshi b'Amasisi bagiye kwiga ku maendeleo yo kurangiza muri pedagogy kandi bari barize muri math physique kubera iki barabatsindishaga natwe twiga i Butare ku monasteri bigeze kudutsindisha igihe mu Rwanda bari bahafashe abantu b'abahutu bigaga bose barabatsindisha donc hari na filozofi yo gutera abakobwa b'abahutu kazinda bari mu mashuri kugira ngo iyo atwaye inda mu iwacu ibyo bintu narabyumvise ariko ibyo narabyumvise bivugwa byari byose byari byo hari plan yo kudetruiza abantu bo muri kariya karere ariko bamwe ntibanabyumve kimwe ubwo rero niyo mpamvu ndi kubwira abantu mugende mureba toute la petite chose bagenda bakora muri kariya karere bifite objectif ntabwo ari ibintu bikorwa muri hazard ntabwo ndi kubivuga kugira ngo mwanga abatutsi s'il vous plaît mu batutsi haramwe abantu benshi beza kandi nanjye mfite inshuti nyinshi z'abatutsi ntabwo ndi kubwira ariko mwange ari umuhutu ari umututsi ukoresha ubututsi bw'ubuhutu bwe kugira ngo azambye igihugu atuzambirize. Mama Sifa turacyari ku ngabo za Uganda muri Kongo ese ubona Uganda n'u Rwanda nk'uko babivuga ngo barashwanye koko urabyemera wowe? No bashwana si bati urabyemera? Uganda yonkeje Kagame yakoreye u Rwanda Uganda ni nka kwa kuno ufite umwana akavuga ati mwana wanjye nkugabiye uriya muri magendo uhinge yamugabiye ko ntuzi u Rwanda ariko ageze aramubwira ati nagutumye impamvu ebyiri gusa naguha impamvu ebyiri zerekana ko bari abantu batashwanye uribuka ikiganiro cy'ubushize twagize nababwiye ntidatangaye kubona bateye Kongo igihe bateraga M23 ikiganiro twagize ubushize bagahungira muri Uganda ibyo narabivuze urabyibuka birantangaje mbaye ejo bundi rero uriya musirikare wapfuye M23 bagiye muri Uganda none mu nkaba ahegereye Uganda ubwo urumva aho rero ukavuga uti bara abantu bari gukina umukino kandi wa mukino waganisha bari ahubwo bateye mu Jomba bavuye mu Rwanda oui ariko kandi iyo abasirikare babahotse igitutu bajya muri Uganda ntawo bakoraho aho nicyo kibazo ko umukongomani rero yagombye gufungura amaso iyo mbona abakongomani bishima ngo yaje ngo iraza kuduvana Uganda murayizi mwebwe Uganda Kagame n'umwana wa Museveni niwe wamwirereye Museveni niwe architect wa biriya bintu byo kubera iwacu kuvuga kumuvuga ntabwo umuntu wakoze ishyano kuko byose birazwi niwe architect donc ibyo rero kuvuga ngo mu Rwanda na Uganda ntibumvikana nge singendera no kumbonera muri Kongo batahirije umugozi umwe nigeze umuntu afite umuprofesseur w'umupel yitwa Taidiao bimaze kubira byabaye mu karere k'iwacu yavuze ati urabizi ati nicyo bita l'instinct de survie de toute minorité uziko yarabaje kumbaza tese wowe uri umuhutu uri umututsi kuko burya abatatuzi izo ndimana nubwo bavuga ngo twe dufite amazuru manini no izo ndimana ni différencier ubu naho abantu babirwa bambaza urinde uri umuhutu cyangwa uri umututsi
non ntibakubwiye ngo iki ko abatutsi bameze bateka non ngo mais bon ils ont du mal à nous distinguer, à nous différencier. Il y a un instinct de survie. Donc, quand abazungu, ils ont compris qu'on a fait un instinct de survie. Yo kubwira ko bakabona abahutu ni bari ya majorité mythique bashobora kubanéantir ça. L'homme occidental a compris. Aravuga ati noneho reka dukoreshe minorité kandi uziko ni stratégie yo gukoresha les minorités partout aho banyuze hose bakoresha minorité koko iyo minorité zaba convenable à merci bazayikoresha ibyo bashaka bati jya gutera muri Congo akagendana bati kubona utajyayo urashe bati bakamwibutsa bati FDLR hari hakurya n'utajyayo turayihindwari gutera c'est comme ça bakamutera ubwoba l'instinct de survie afite yo kwirwanaho ku bahutu nubwo bwoba abazungu bamukore bamushyiramo yo guhora afite ubwo bwoba ati n'udakora ibi nubundi turagarura abantu bakumare ngiki kigiye kurangiza karere k'iwacu ariko bagiye muri minorité iyo filozofi yabo ya minorité nge nta nubwo nyigendera puisque ugiye kumbwira nk'ari iwacu hari abahunde wambwira ngo abahunde ntabwo ari minorité c'est une minorité au Congo hariyo za minorité nyinshi ariko kuki minorité imwe gusa bariyo yumva iri menace kandi mu bihugu birimo amahoro bafite amategeko arengera aba minorité ariko igitangaza nuko twebwe mu karere ka Grand Lac minorité ariyo yempoza kudomina kuri majorité kandi mwiyo dominance ntibadomina bavuga ati reka tubatware abantu bagira ubuzima bwiza haba amahoro nukuza ukica ugafinyagaza hasigaye usigaze ihene uzaje uraragira n'ingegene gusa ibyo ntabwo ari ibyo niba ukeneye gutwara abantu benshi baba bahutu dahera nta nubwo iby'ubutegetsi byari bifite icyo bibabwiye uretse ko abari abateye u Rwanda rwarakoze kuko n'abahutu bamaze kumenya ko ubutegetsi buryoha niyo mpamvu bamwe bari muri guverinoma bien sûr nubwo batagira icyo bakora ariko umwe bafite amatwi bumva ibiri kuberamo ako kera nta muntu w'iwacu wigeraga yigeze atekereza n'iby'ubutegetsi ni bakeya nta bantu babyitagaho kuko ntabwo byari bibainteresheje ntabwo ari affaire yabo ariko le fait que abasaga ngo baje gutegeka aho kugira abategeke mu mahoro bakaza bari gupfinyagaza abantu bakabakubita ingegene bakagira ute niyo mpamvu abantu batangiye kugira ute gufungura amaso ubwo rero bagize neza kandi rero nkuko nkora mbivuga ngo burya si buno kera abantu bari bafunganya amaso cyane nta mbaraga abantu bari bagira ariko nizera ntashidikanya ko abantu bo mu karere k'iwacu bamaze kumva ikindi byanafashije n'ibyabaye ibintu u Rwanda rwagiye hariya rugakora rukaza rugatemagura abahutu ubumuhutu wo mu Rwanda ubumuhutu wo muri Congo yemwe n'abari abahutu bene wacu bo muri za Rucuru biyumvaga ko ari abakongomani kurusha n'abakongomani u Rwanda rwarababwiye ati no mwese muri bamwe sinzi niba tugiye ku yindi ngingo ariko niho ndasa muri ya comment yo uriya perezida w'abahutu yajemo akora ntuza ikiganiro kitanshimishije pe twise tujya ku ngingo ya gatatu ku kiganiro cyacu uyu munsi ntabwo kiba kirekire tujya ku ngingo ya gatatu tuvuga noneho mama Sifa rero dushaka umwanzuro ibyo bita mu gifaransa piste de solution zadufasha kugira ngo kariya karere kacu kongera kagaruka mu mahoro bavuze ko twavaga iwacu saa 9 z'ijoro ugiye gutegera imodoka irushinga ukagenda ukarara ugenda uzamuka ya misozi yose nijoro ntawe ugukoma kwezi kubanduye ugahaguruka ukagenda ntawe ugukoraho kandi wageraga umututsi ukagera mu Sake nta muntu waguhataniraga boneho nibagiye kubasuhuza nsuje abantu bo mu Sake mu Kimoka imakombo naho hose ni Nyamitaba ni Muheto byensiri iwacu aho hose ndabashuje ndabateke ibyo babigarutseho amahoro kugira ngo yongeraga amahoro ntabwo aboneka ku buntu reka manze sabe studio ngere none dukireho wa mwami w'abahutu niba ruwe muri Rucuru simbizi twumva ibyo yavuze nene Kanyeshamba
Kanyeshyamba. Izo nyeshamba ba FDLR ukureba ko bamaze kugira 27 ans, imyaka 27 ni nyinshi. Iyo myaka rero bageze kuki no kuvyola gusa no gupia no kwiba ndaco bagezeho ne babenda gusubira mu Rwanda. Iyo ni question ya opinion internationale. Naho ubundi abana bacu bagize uruhari ngo bari kubakurikirana ngo bari gufatanya nabo mu ndwaro zabo, babyiye ko bagomba kubavamo. Iyi message yandiye munda inshuro igihumbi. Uyu ngo ni umulidere w'abahutu, mwabahutu mwe bo muri Masisi, bo muri Rucuro, mufungura amaso. Hari akandi akayisira tashizeho kavuga ngo abahutu bagomba kumenya kwitandukanya n'abahutu bo mu Rwanda. Umwenemi w'umuhutu ntabwo azi gutandukanya umuhutu wo mu Rwanda n'uwo mu Burundi n'uwo muri Kongo. Azi ko umuhutu ari umuhutu, uwo muri Kongo, uwo mu Rwanda, kandi ibyo ntabwo ari ibyo ndi kwihimbira. Igihe intambara yateye muri Kongo muri 96 twarabibonye, baraje bica impunzi barazicucuma, cyakora hari abantu bagira ubugome, mana yanjye simbizi. Barangije baja mu bahutu b'abakongomani n'ababahutu b'irucuro biyitaga abakongomani, nabo bose barabatsemba. Kuri bo umuhutu ni umuhutu gusa. Icyambabaje muri iyi message nuko yarari presi opinion internationale ari na guverinoma y'ubwabo ntiravuga ko abantu bateje umutekano muri kariya karere ari FDLR gusa. Yego FDLR irimo mu maparti, ariko hari abamayimayi, hari bande ba Mutomboki, hari zaki, hari amagroupe rebelle menshi. Ariko kubona umuntu uhagarikiye communauté y'abahutu we wenyine ahaguruke avuge ngo mwebwe mwabahutu mwe muri gufatanya n'intera hamwe, deja yabagurishije. Ejo u Rwanda ruraza gutera rubatemagure mwese ngo muri gufatanya n'intera hamwe. Pourtant eske afite preuve zigaragaza ko ni intera hamwe cyangwa n'abamayimayi? Ikindi n'undi wese, niba abantu bo muri kariya karere tuvuga indimi nyinshi, nshobora kuvuga igihunde ntari umuhunde, nkavuga ikinyabwisha ntari umunyabwisha, nkavuga ikindande ntari umunyindande. Niba hari abantu na M23 bavuga ururimi rumwe, kuki sitaba na M23 iri kuja gushakayo imisoro? Kuki yakwifokaliza ku ntera hamwe, kandi azi ko intera hamwe ziri asosiye n'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda, kandi azi neza yuko abantu b'iwacu batsembwe bari no kubabeshera benshi ngo bafatanyije n'intera hamwe. Atuka njyewe narababaye. Kanyeshambo, mbabarire, ndakurespekta cyane, uri umulidere kandi nizera ko tout pouvoir vient de Dieu. Ariko next time, la prochaine fois, nuzaba ugiye gukora ibiganiro abalidere bose b'abahutu, muzaye mukora consultation, murebele message yo mugiye gutanga, amutari kugurisha abana. Amweke hari abantu bakuguriye bakaguha amafaranga ngo uvuge intel message, mumbabarire rwose ngomba kubivuga kuko numvise bindiye ku mutima. Iyo message nabonye mu butumwa bubiri, ariko reka ndabuvuga tumaze kumva abo yabwiye mu Gifaransa, kuko yavuze mu rurimi rwe avuga no mu Gifaransa kugira ngo bukunde bwe international. Ngaho studio dushireho nibwo yavuze mu Gifaransa. Des populations continuent à croire qu'elles peuvent se soumettre comme avant à des bandits armés, notamment les groupes armés étrangers, notamment les FDLR. Si aujourd'hui un Mobutu congolais ne comprend pas encore qu'il faut se désolidariser du Mobutu rwandais qui a déjà fait 27 ans au Congo, sans apporter un plus, en train de violer, de piller, en train de voler,
et maintenant infliger même des frais avant d'accéder au champ, exiger des vivres avant d'accéder au champ, et que la population ne peut pas aujourd'hui résister pour montrer que nous ne voulons pas vous accompagner dans les activités qui vous rendent fort et qui vous poussent à rester ici. Et donc, je demande à tous les peuples qui me suivent de pouvoir comprendre plutôt que aujourd'hui nous devons résister à toutes les taxes. Nous devons résister à toutes les demandes. Bien. Mu butumwa bwongeye nakuyemo ubutumwa bubiri. Iriya ni plan ya communication y'u Rwanda. Iki nicyo nabonye. Ubwo muri abo butumwa nabonye mari plan y'u Rwanda nyirizina kugira ngo bongere bazure FDLR kugira ngo u Rwanda rubone pretext yo gusubira muri Congo. Niho ugeze kuba mu kiganiro cy'ushize cyangwa mu biganiro bya mbere twakoze ubuti u Rwanda buriteka FDLR yabaye pretext. Ngiyo barayizura. Malgré ko yabaye kimya ya mbere za operation militaire, haba kimya ya kabiri, haba umoja wetu ngo bagiye kutsemba FDLR. Ari je bavuye bari ko babatsemye bamaze. FDLR yaturutse. Ubu rero nge ubwo butumwa nabwo ni irangiye Kigali buri iratangiye gukoresha abantu nk'abariya kugira ngo babone uko basubira muri Congo. Umbire ko ingabo zabo ziri ku mupaka deja. Yo barigenda ko bagiye kumultiplier. Attends. Misi chise ntibigeze bavuga FDL bavugaga ADF kwa ari iviyora abantu ba misi chise bavuga ko ADF ari iviyora abantu. FDL igarutse gukora iki? Ni ukugira ngo u Rwanda rwongere subireyo. Uriya rero ngewe ni plus ni moins ni gikoresho cy'u Rwanda nge nashaka simuzi ariko nge nahise mbona ukuboko kwa Kigali muri birabiro. En plus, ce n'est pas la coïncidence. Ce n'est pas la coïncidence kuko nawe yasohorera atangazo au moment où le Rwanda avait déclaré que bashaka guteza intambara iwacu. Quelle coïncidence. Justement, je me suis posé cette question. Iyo coïncidence vuye. Nayo kibazo hariya arakoboko. N'umu journaliste wamubazaga umvaga nibyo bita mu gifaransa les questions orientées. Donc des questions orientées. Bashaka yumva azi gisubiza ari musubiza. Aho rero navuze n'ibintu birakomeye. Amahoro kugira ngo agaruke tugenda tugana ku musogo w'ikiganiro nawe kiba kirekire kingi mashira naguhaye nimero niba utashoboye kuvuga wenda ushobora gutelefona ku ya nimero naguhaye kugira ngo utaniganwa ijambo. Ndumva ko harimo yo gutelefona, ushoboye gutelefona ni WhatsApp ukavuga igitekerezo cyawe. Cyangwa ashobora kuvuga ushobora kuvuga aho ngaho niba utashobora kuvuga ngaho gerageza uvuge twumve. Okay, no muranyumva? Yes. Natangiye introduction ndabashimira mwese, ndashimiye Mr. Stifa nawe Jean Claude. Manyuba? Turakumva. Ono muranyuba? Turakumva we. Okay, nayo mvuga ni nagira ngo nshimire Mr. Stifa nawe Jean Claude. Hello, manyuba? Wewe vuga turakumva. Noneho mvuga nti nshimire na radio y'Ijuru, ameni sinijuru ku mpamvu ebyiri kubera ko impamvu ya mbere umuntu ashinze iyi televiziyo na radio ni the man of God, umuntu w'Imana. Ntekereza ko inspired from God, bityo amajwi tuvugira hano ni amajwi yumvwa n'isi akumva n'ijuru. Nkomeje rero ntayavuga nti mu nyumve neza njyewe ntabwo mvuga Ikinyarwanda. Kuko ndi umuhutu w'abahutu, ndi umuhutu udatinya kwitwa ndi umuhutu, kandi nabashimye rero kubera iki kintu ubwoko bwacu bw'abahutu bagomba kwigiza icyizere. Ntabwo rero
kuba tuvuga ngo ko turi abahutu ariko twanga n'imoko cyangwa ari uko twumva ko turi ubwoko butu ubundi bwoko, ahubwo ubundi ngewe muri activism yanjye ngewe nkorana n'abahutu gusa, ariko mumbaze impamvu ndabibabwira. niyo mpamvu abahutu gusa rero ikintu kibitera si uko abahutu ari ubwoko butu, si uko mpamagara abahutu kugira ngo banga andi moko, ahubwo umuntu waremwe n'Imana, umuntu ufite indangagaciro z'ubumana, igihe cyose aba ari ku ruhande rw'ubwoko cyangwa se bw'agatsiko cyangwa se bw'igurupe y'abantu barengana. niyo mpamvu yahisemo guhagarara ku ruhande rw'abahutu, kuko abahutu sitasiyo barimo iyo biza kuba ari ku buryo bwo bwose mu ndandi umututsi umutsi cyangwa umutwa mba ndi kubwo bwoko, kuko ngewe igihe cyose nanga umuntu urenganya undi. sinaba namukomeza kunyuza nkakomeza ngewe komeza nkuko tubavuga ati umuhutu wo muri Kongo n'abanzi bacu bakubona babona umuhutu babona ikindi kintu babona uretse umwana baranga ngo n'umuhutu wo muri Kongo ngo no mu Rwanda. nawe ngiye kwereka ikintu hano mutigeze mugiraho attention, kuko abahutu turi ubwoko bukiriza, ubwoko budatinyisha bw'igitinyuka kandi bukarenzaho, turi ubwoko bwiyazira vuba kandi tukarenzaho atari ko turi ibicucu. nawe ngiye kwereka ikintu mutigeze mubamarika mu buzima bwanyu. abahutu muranyumva? turakumva. abahutu nibo bwoko bwonyine ku isi bwashyiriweho urukiko interinasiyonari rufite manda interinasiyonari wo kugira ngo gusa urukiko rwabayeho special for Hutu people, nta hantu byabaye ku isi. icyo ni ikintu specific rw'umutekereza. badushyiriyeho urukiko rwitwa RCTR atari kugira ngo baturenganze, ahubwo bashaka kuturenganya gusa ko turi abahutu. marambye tubaturenganyije gusa. icya mbere ntabwo baturenganyije, hagiyeho urukiko rushyirwaho na Loni rufite manda rufite n'itegeko. bavuga Jean Claude ntabwo ndamuca mu ijambo, ariko tugomba kuganira kuri sije ni kuri Kongo. mbabarire bwana Mashira, hano ariko ari gusasira igitekerezo, ari gusasira igitekerezo kugira ngo nze kuri Kongo. ari gusasira igitekerezo. Sifa wamaze kuvuga uti abanzi bacu abatwanga ntibarakura umuhutu wo mu Rwanda, i Bugande, Tanzania, icyo bavuga kuri umuhutu. bityo rero dufite guhuza ikiganiro n'ibyo mu Rwanda n'ibyo muri Kongo. noneho mugeze kuri sije urukiko biri kwanga kingi bashyiraho ruzakorera, bashyiraho abajiji ndetse bashyiraho n'aho bazafungirwa, bashyiraho n'aho bazabafungira, bashyiraho n'aho bazababere abazatsinda, cyangwa bakomeje kuba mu gikari cya RCTR kugira ngo gusa bahasazire, nibaramuka nahavuye bazaza ngo barabaye yuzure ari abasaza nta kintu bashobora gukora. icyo rero ahantu cyabaye ku isi uretse kuvuga kugabaho. ubu rero munyumva ntabwo turi kukumva neza, ngaho bihuze na Kongo vuba, bihuze na Kongo. nyine ubwo nk'uko Sifa yavuze ati abanzi bacu ntibareba ko umuhutu wo mu Rwanda cyangwa muri Kongo, gonje muri Kongo aho yavugaga ati wavugaga mutesinga ntabwo biri kumvikana neza.
kingi mashira rwose ntabwo urukumvikana neza ushobora kwandika ubutumwa bwawe ntabwo urukumvikana neza ushobora kwandika ubutumwa bwawe dukurikire ko ntabwo urukumvikana neza ariko igitekerezo turacyumvise nanjye kibazo mpande ese zahagiye ziraho goya ntabwo tugukumva neza ari kugira bicikagurika reka ibyo uvuze nibyo by'urukiko ariko no muri Kongo natwe dutegereje raporo mapingi tuyitezeho byinshi ariko izajyaho ryari byo mukwege ari guharanira raporo mapingi tugomba kuyishyigikira abantu bo mu karere bagomba kuyishyigikira niba bashaka amahoro dushyigikire raporo mapingi ijya ahagaragara abakoze ibyaha bahanwe kuko natwe tuba tubonye ukuri kuko sebure ibyo uvuze nibyo byarusha ariko warusha nayo ntabwo yakemuye ikibazo kuko warusha yari yagiyeho kugira ngo izacira imanza abantu bose bagize uruhare ariko finali musanga ari urukiko rwaciriye ubwoko bumwe ni nk'uko bivuze no muri declaration ejo bundi yabaye kuri ya decision y'urukiko yafashe ku Bugande ngo urukiko rwaravuze ngo nta competence iyo rufite rwo kujija u Rwanda kuko n'u Rwanda rwari ruri mu kirego ngo ariko nta bushobozi bafite bwo kurega u Rwanda kuburanya u Rwanda urumva abantu b'iwacu bo hari complot iyo izwi kandi igaragara gusa nizera ko abantu bafite ubushobozi nubwo abanyapolitike bakora za plan zabo zo bafite mu mitwe bagakora rationalite bagakora za karikire bafite bakora nta controle cyangwa se ni controle sinzi mu kinyarwanda uko babivuga ku byo umuntu atekereza ubwo rero abantu b'iwacu bagomba gutekereza bagakorera hamwe nk'umuntu umwe mugakorera ku mugozi umwe ahubwo ndi gusubira muri message yo Kanyeshamba yatanze aho kugira mbwira abantu ngo bamenye kwitandukanya umuhutu n'umututsi abahutu bo mu Rwanda muri Kongo ahubwo nyine abahamagarira kwitandukanya n'uwari we wese ushobora kubateza intambara yaba umuhutu yaba umututsi yaba umutwa donc solidarité n'uwari we wese kuko iriya message ya Kanyeshamba ntabwo yari iri claire kuko na M23 bavuga ururimi rumwe rw'ikinyarwanda so gute wamenya gutandukanya mu 23 kandi M23 ntabwo ukoresha abatutsi gusa abantu bagomba kubimenya muri 23 harimo n'abandi bana bagiye babura akazi bakaja mu mitwe y'iterabwoba donc c'est possible ko nayo haba harimo abana b'abahutu b'abakongomani hakaba harimo abahunde hakaba harimo n'abandi andi moko yo muri kariya karere so kuki umushefu w'abahutu yakwifokaliza ku ba FDLR nzi ko FDLR muri Kongo quelque militaire ntago tuzi amplere yabo ariko udakuyemo na za M23 na za nandi magroupe arme donc nahamagarira population kwidesolidariza kwitanya n'umuntu uwari we wese nuko yaba ari umuhutu mwene wanyu atakuzanira amahoro nawe ntacyo amaze dayara n'abakonseye n'abari abahutu bene wanyu bagenda bagurisha imitwe ya bene wabo ahubwo abo nibo bagombye guturukaho bakabahidika kuko abo nabo ntacyo bamaze igihe ugurisha mwene wanyu ku nyungu zawe bwite ntabwo ukwiriye kubenefisia bagombye gukurwaho titre yo kwitwa umuhutu niko njye mbibona epi umuntu akaba niba unya kunyumva niba muri makunyumva ndabona mutse akaretse kagarutse gato niba muri kunyumva ngewe bya bintu ukiko rwakoze de kwatira hari ikintu wavuze Jacob avuze ati Museveni niwe commander in chief wa zirangabo zose kuva zo mu Rwanda kujya kwa zo muri Kongo za M23 kuko urebye zirangabo nzizi wacu commandoma yazo yari Museveni commander in chief yari Museveni zageze mu Rwanda zigihembwa imishahara ya leta hari na payslip zabo bakubwira mu Rwanda bahembwa bakiri ku rugamba bahembwa na Museveni bityo zani ingabo za Museveni so bari abantu ubundi
wagiye nanone ariko ibyo tuvuze wagiye nanone byari byiza wagiye kingimashe ntabwo turi kukumva wagiye oh là là bon ntabwo turi kukumva ufite control ashobora kumumenya nta muntu ufite control namushyira mu studio mushobora kumukupa kuko ntabwo turi kumwumva navuga ngo okay ibyo nashaka kuvuga navuga nti ubumwe twe turi nanjye uvuga ngo turi inuma y'amahoro ariko inuma y'amahoro abanyarwanda baririmba n'ikizito natwe turi inuma y'amahoro ntabwo tuvuga ngo abahutu nibahaguruke barwane n'abatutsi muri karaka oya ahubwo twicyo tuvuga tuti ubwa bumwe bwacu bwagiye he niba uri umututsi wo muri Kongo wemera ko ari igihugu cyawe bafiyeri yacyo ntukorerwemo n'abandi niba uri umuhutu wemera ko Kongo ari igihugu cyawe ushobora kukimenera amaraso bafiyeri yabyo ukirwanirire mutahirize umugozi umwe ariko kandi niba uri umuhutu ujya kugambanira abandi bahutu ngiye kuvuga sinangiye kuvuga ngo ucibwa umutwe ariko gira isoni wirebe mu ndorerwamo mu gitondo nawo basadi bashake wirebe mu ndorerwamo mu gitondo no kwiyogosha ubwanwa uvuga uti ni jye wakoze biriya ugira isoni ariko Bibiliya iravuga ngo icyo ushaka abantu bagukorere nawe aba ari cyo ukora niba bagambanira abandi bakaja kubaca imitwe ubwo nabo yabo bazayica nicyo nari nshatse kuvuga igituma mvuga ko turi inuma y'amahoro muri karakare nuko kandi tuzi ko ayo mahoro azagerwaho Mao Tse-tung uraho muri dero umushinga komuniste w'umushinga ari ku Rwanda atangiye urugamba abantu baratangiye bati rurabananiza batangiye gucika intege ati ariko ko dushobora no kuhagwa bashaje kubica intege ngo arekera arabareba bacira umugani Fable yababwiye ati hari umugabo wari utuye ahantu ati imbere ye hari umusozi umubangamiye ati umunsi umwe hafata amapiki n'ibitiyo agiye gusiza wa musozi awurimbura none abaturage bakamuseka atari ko wa musaza ubona uwo musozi uzawukuraho barabwira ati ngewe sinzawukura atari ko narabyaye abana banjye bazabyara n'abana nabo bazabyara ati uyu musozi ntuzakura atari ko umuryango wanjye uzakura mpaka tuwukuyeho urumva rero iyo nifa kandi byabahaga imbaraga uzasoma igitabo cyitwa Karashine Severa witwa Pierre Fite avuga imwe migani nyinshi y'abashinwa nyinshi cyane Mao Tse-tung afata ubutegetsi yakoresha ibintu byinshi cyane agenda za tactique bakacika intege bakaba ankura kugeza afashe Ubushinwa bugendaho ni Mao Tse-tung nuko natwe kuva ko nzi ko amahoro azagaruka muri ya karere byanze bikunze ariko buri muntu wese ni nge ni wowe nuriya twese tugahaguruka twatahiriza umugozi umwe ese ubundi leta nisenyuka ese ko basenye Sudani hari amahoro sari azagaruka ryari barayisenye nibasenya Kivu ibaye Republika Kasai ikaba Occidental na Oriental ikaba ikiko nibyo biri mu mishinga shabika bose icyo gihugu baragide ni intambara nicyo bashaka basabura mu nduru ibyo bintu rero niba mutabizi plan irahari yabamatsi bihugu kugira ngo bavome mu butugeza kuvuga ko Kongo wari bavuga gukira société bakoresha ngo scandale minier quelque chose comme ça kuko yari ifite ubukungu buhambaye butazagira naho bujye ariko iyo scandale nizo ngorane za Kongo ubukungu bwa Kongo bwo bwitera ingorane zose ariko gusa nicyo navuga kuri balkanization nubwo haba kugabana Kongo nge ntabwo nakunda ko kugabana Kongo bituruka ku Rwanda
ibyo niba abakongomani bashaka kudiviza Kongo bizave ku bakongomani ariko bitavuye mu Rwanda kuko nibiba bivuye ku Rwanda ni bwa buhake Kagame azaje kuzana iwacu amanze yatsemba abantu ntabyo rero dushaka niba hari balkanization izaba ari abakongomani bashaka itavuye mu Rwanda ariko nta balkanization dukeneye icyo dukeneye amahoro nta kindi ariko amahoro kuyageraho ni weho ni njyewe ni umututsi ukunda Kongo harimo abatutsi akaguru kamwe kaba mu byo mu Rwanda akandi kakaba muri Kongo bere kuja baravanga ibintu niba uri umututsi korera Kongo Flora yigeze gukoresha ijambo avuga ngo gutandaraza akaguru kamwe kari hari akandi kari hariya ibyo rero nibyo abantu bameze batyo ariko ntabwo ari abatutsi gusa n'abahutu nabona muri kumwe turi kumwe ariko nimugora akajya gutanga raporo ukumva umuntu bamuciye umutwe umuntu bamufashe baramufunze babijyanye muri ANR bari kubazwa by'umwe baye n'ameza bayangaye batazi icyo bamufungiye aho ati ndarengana batinyama arawo kubavuza ibi atazi nibyo aregwa ibyari byo ibyo bintu bigomba gucika muri Kongo kandi n'abategetsi ba Kongo bakamenya bakafungura amaso bakamenya umwanzi wari icyo nicyo kibazo Kongo ifite kuko bataramenya umwanzi wari we ibyo negeze kubivuga ubushize n'abantu Kisekedi circonstance yafashe mu gutegetsi mu mutego bamuteze wenda zawigobotora simbizi ariko n'umutego ariko n'umutego bamuteze ahantu hose ntacyo ashobora gukora kitazwi niyo mpamvu ndi guhamagara abantu bo muri kariya karere abakunzi ba Kongo waba umuhutu waba umututsi waba umutwa umuhunde umundandi nimwumva ibyo agatsiko k'abantu kuko nabira bigenda bibera hariya hari abantu bari specialize kosha abantu bakaza hari agatsiko k'abantu nkuko no mu Rwanda hose bavuga hari agatsiko kari ku butegetsi katarepresenta abatutsi bose ariko karepresenta engroupe gakorera abantu runaka no muri Kongo biriyo hari abantu bakorera agatsiko badakorera abatutsi cyangwa ngo bakorera abahutu bagakorera agatsiko runaka ubwo rero ako gatsiko kakaba komandita ibyo bavuga n'ibyo bakora ubwo nkabandi kubuhamagarira abo bantu nzi ko abakongomani bose bafite ubwenge ariko bakeneye rappel bagomba kwitandukanya n'uwari we wese waza gucamo abantu baca ku bintu nabo batandaraza nk'uko babivuze bagashira akaguru kamwe hariya bazageraho bagere kuri nivo yo batazashobora kugaruka mu ruhande rumwe bazapfira mwiyo ntuza yo kuba kutagira uruhare donc bazazira bizize bazapfa bizize donc ubu turwamagarira abantu bo mu karere mufungura amaso kuko politike yo muri karere ntabwo imeze neza kandi hari iwacu Masisi Rucuro niyo cible kuko abandi bose ubundi bwoko bw'abahandi ntabwo u Rwanda na Uganda babatinya ntabwo babatinya ubwo rero abantu bahari iwacu nibo bari cible kandi byagaragaye umuntu byaragaragaye mu ntambara zose zagiye zitambuka muri kariya karere nkaba nsanga ngo Imana ifasha abantu ariko natwe Imana yaduhaye ubwenge kugira ngo tubukoreshe neza kugira ngo twirwaneho kandi turwane ku bacu tunatekereza ejo hazaza abana bacu ikiganiro cyacu ntabwo cyabaye kirekire ndagira ngo nsoza hari akabazo k'amatsiko nshaka kubaza Mama Sifa usubiza ariko bikuye ku mutima Mama Sifa uvuga uruhe rurimi uvuga igihutu uvuga ikinyarwanda uvuga igiki tuganire ku rurimi rwacu tuvuga ngewe mvuga igihutu mbwira impamvu impamvu nuko ndi umuhutu mvuga igihutu abahunde bavuga igihunde abandandi bakavuga ikindandi n'abatutsi bavuga igitutsi abavuga ikinyarwanda impamvu nkivuga hari nk'amagambo mu batutsi twaduturanye mu mbabarire bavugaga amagambo udashobora kumenya icyo avuze
ako bo bazi icyo bivuze. Ubwo rero nabo bavuga igitutsi, nibavuge abanyamurenge bavuga ikinyamurenge. None se kuki ngewe muhutu w'Imasisi ntavuga igihutu? Ndi umuhutu mvuga igihutu se tu. Kuki utavuga ikinyamasisi? Mbona ya nuko gusa ntago wakwiyitirira akarere kuko Imasisi hariyo n'Abahunde. Ubwo rero uvuze ngo ni ikinyamasisi n'Abahunde baba barofije kuvuga ikinyamasisi. Icyo kibazo nkibajije Adesin. Parce que icyo ni ikibazo cyateye ingorane nyinshi cyane muri kara karere. Nibyo koko abanyarwanda ku kinyarwanda kuko ari Rwanda. Ni u Rwanda iwabo. Abanyarwanda bataraza mu Rwanda babimukira baza muri Kongo, abantu b'Irucuro ntabwo bavuga ikinyarwanda, bavuga ikinyabwisha muri Bwisha akarere kabo. Ni ururimi rusa n'u Rwanda, kasezere langue bantu. Hari umuntu wambwiye muri biriya bihugu byo muri Sud, muri za Zambia akavuga ukumva neza ni ikinyarwanda. Ibyo rero ibyo ni teme, wavuga igihutu wavuga ikinyabwisha ndumva nta kibazo kirimo. Abo ni ukubiteza imbere ukasobanura impamvu. Ntabwo ari wowe nyine ubivuze, hari n'igitabo nigeze gusoma badefanda ku iyo teze yo kuvuga ngo tuvuge igihutu. Ibyo rero ibyo ni ukubidevelopa mukasobanura impamvu atake linguiste, umuntu w'umulinguiste akabisobanura impamvu umuntu avuga igihutu kandi ukafira kuvuga igihutu. Ese none muvuga igihutu abatutsi bavuga ururimi rujya gusa n'urwaye bavuga iki? Bazabyita se amahamba, bazabyita iki? Ibyo ni ibintu byo kwigwa, ntabwo ari ukubikinisha. Le difference ahanini ziterwa icyo wavuga icyo ari cyo cyose. Ururimi nakwifuza ko abakongomani bose ari n'abanyarwanda bavuga, nakwifuza ko bavuga ururimi amahoro, rw'amahoro. Ururimi rw'amahoro ni rwo rukenewe. Nubwo urwo rurimi warukoresha muri son y'u Rwanda, tanke ari ururimi rw'amahoro nk'uko Kizito yabivuze, ça m'est égal. Reba music, ushobora gukina music uri ntuza mu Burusiya, muri Australia, bose iyo basoma music bumva ururimi rumwe. Natwe rero twagombye kumva mu ndimi zacu ibyo tuvuga amahoro, cyangwa se byibuze nimba za demokarasi byibuze tukagendera ku kintu bita harmoni. Buri wese objectif ye, ururimi avuga urwo arirwo rwose, objectif ye ikaba ari ukuba mu mahoro n'abandi bose. Ariko tukareka, kuko hari abantu ubona vraiment muri kariya karere kacu biyemeje kubaho bari kudestabiliza abandi, bakumva ko abana babo aribo bafite priorite yo kubaho, abandi bose bagomba gupfa, bamwe bakazapfa batigeze no gukandagira mu ishuri, bagapfa n'indwara, bagapfa batigeze no gutekereza kuzabaho. Hari abantu bafite izo objectif mu karere k'iwacu. Ubwo rero abo bantu bagomba kubyikuramo, kuko wenda buno bari ku butegetsi bashobora gukora ibyo bakora, ariko nta kahora karambye. Kandi kambisubiremo wa mugani wacu ngo agatoki gahora mu kibuno ngo kageraho kakandura. Ubwo rero uzi ko ufite akatoki mu kibuno cy'umuntu, wirinde uzagakuramo karanduye, mwitonde. Agashekero k'inkware kayirazamo, nabyo barabivuga. Inshuti bavandimwe mwari muduteze amatwi, mwatureba kuri isi n'ijuru. Ikiganiro cyacu ntabwo kibaye kirekire, ariko mu Gifaransa bose ndeke partie remise. Turabahishe ku rubuga rw'abanyekongo, turabahishe kuko twatangije urubuga rw'abanyekongo ku isi n'ijuru. Asigaye no kuzumvikana ruzajya rutambuka ryari, rimwe mu kwezi se, rimwe mu cyumweru, ariko urubuga rw'abanyekongo rwatangiye. Tukazatumira ndetse n'abanyamurenge bakaza. Abanyamurenge natwe murabi wacu, muzaze tuganire rwose tuvuge, ariko tuzageraho tujye dushyira no mu Gifaransa kugira ngo n'abandi n'umututsi wese ukunda Kongo, by'ukuri ukunda Kongo kandi murahari muri benshi. Muzaze tuganire, tugarura amahoro uko twabanye kera, twamye tubana neza, duhana inka, duhana abageni. Muze tuganire ku rubuga rw'abanyekongo. Mugire ibihe byiza rero, mugire impagarika n'ubugingo. Mwari kumwe na Jean Claude Ndungutse na Mama Sifa Nzabara. Murakoze, ndabashimiye. Mama Sifa.
Hey.